tambagira yo mu murwa wera w'Imana. Haleluya, tambagira yo mu murwa wera w'Imana. Haleluya, haleluya. Kugira ngo tutumve neza bakoma amatimu yakome zatambagira mbega tuzatambagira iyo turi hano mu isi tuvugana n'iwacu tukabyumva tukamenya ko tuzakora iwacu umunsi umwe tuzataha
ariko mukecuru abyibuka. Ndamubwira nti urabyibuka ati ndabizi mwana wanjye. Ndamubwira nti rero kubw'iyo mpamvu uzihangane nzaza mu kashwa sinzagera mu rugo. Arambwira ati humura. Ndamushimiye. Ubundi umwana yaje waba yakagombye gutaha akajyana agasura umukecuru ariko arambwira tuzagenda ukorera Imana ko twarabivuganye arabizi niba arampaye Imana bucece nta makuru niba arabivuze kera nkiri mu nda ye simbizi ariko ashima Imana. Haleluya. Niyo mpamvu Mwana ndagikorera agashyiramo agateke. Mujye muntwerera abantu b'ikibeho. Data twaravuganye cyane. Hanyuma ndamubwira ngo nzagukora. Niyo mpamvu ushyiramo agateke. Ubundi ku bisanzwe umudamu w'umushumba yagombye kuba yicaye hariya. Ariko ntabwo ariko bimeze. Protokole yarananiye kubera ndimo nishyurwa data twavuganye. Reka rero mpimbaza Imana umutima. Mumfashe. Iyo mu murwa wera w'Imana